Turabaramukije inshuti zacu, inshuti za Riva Studio, aho muri hatandukanye, mu bice bitandukanye by'isi. Tubahaye ikaze. Njyewe ndi Sam, ndi kumukiza, umuyobozi wa Riva Studio. Mwaramukunze, mwashimye Imana kubwe, mwamusabiye umugisha, kandi ni mu gihe arawukwiriye. Mu ndirimbo zitandukanye amaze gukora, harimo indirimbo yitwa Ushimwe, Yatonzi yasubiyemo, indirimbo yitwa Tuganire, Niwe Buzima, Ntuzandeka, Umuseke Utambitse, n'izindi zitandukanye. Nyuma y'uko agaragaje impano yatangaje benshi, twagize umugisha wo guhura na Nyakubahwa Ministre Edouard Bamporiki, umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco, atugaragariza amarangamutima ye yuzuye ibyishimo yatewe n'impano itangaje yabonye muri Jessie, bituma amwandikira ibaruwa twifuje kuyibasomera nk'abakunzi bacu, abakunzi ba Jessie. Nahamukanye. Imana yamuremye, unshingane
iretere ni ingi tugiye kubasomera yanditswe ku itariki 17 z'ukwezi kwa 11 2021 I Kigali. Yanditse agira ati Dear Jessie, nabonye ubuhanga bwawe ukomerezaho kandi wige neza cyane nubona amanota meza hakiyongeraho iyi mpano nziza ufite nzaguhemba. Ubwo unezeza benshi cyane ababyeyi inshuti zabo n'umuryango wawe ubikomeze uzabikurane bizagutunga bitunge n'igihugu cyacu. Uri umwana mwiza cyane nzakwakira muri ofisi mbere yo gusoza uyu mwaka uzanzanira amanota meza. Bamporiki Edouard yasizeho signature. Ni iretre twifuje kubasomera nk'abakunzi bacu ko byatunejeje. Nyakubahwa ministre Edouard Bamporiki, mutwemerere tubashimire nk'ababyeyi ba Jessie kandi twongere tubashimire mu izina rya River Studio Rwanda uburyo mwadutenga mu bitugu mutwereka ko mudukurikira kandi mushyigikiye uyu murongo turimo kandi mutwemerera ko tuzakorana ikiganiro ku ndangagaciro z'umuco nyarwanda n'uburere mboneragihugu mu bana b'abanyarwanda. Twongeye kandi gushimira mwese nk'inshuti zacu, inshuti za River Studio, uburyo mutugaragariza ko mudukurikirana buri munsi kuri chaîne yacu ya River Studio. Tunashimira izindi nshuti zacu zituba hafi buri munsi arizo umutima unganzo. Turabararikira kandi gukomeza gukurikira ibiganiro bitandukanye binyura kuri icano bigamije gutoza abana bacu kubaha Imana, umuco n'uburere bwiza ndetse no gukunda igihugu. Murakoze cyane, mugira amahoro y'Imana. Jessie nawe ashobora kwifuza gushimira ministre Bamporiki ko yamwandikiye urwandiko yashimye ibintu ukora, yashimye impano yawe. Nawe wagira icyo umubwira ukabwira n'inshuti zawe zigukurikira? Icyo mubwira ndamubwira yuko mukunda kandi icyo mubwira ko ndamushimira kuba yaranyandikiye ibaruwa, ndamushimiye cyane. Aba inshuti zawe bagukurikira babwira iki bo? Nababwira ko bazakomeza gukurikirana indirimbo zose zigezeza kuri River Studio zica buri munsi. Wandika River Studio Rwanda ugahita ubona indirimbo zose zakorewe muri iyo studio. Murakoze cyane. Murakoze cyane, turabashimiye.